ndabaramukije mwese abakurikiye BTN TV. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro inganzo n'amateka. Njyewe cyotegurira nitwa Bonhomme. Ndagira ngo rero dutangire ikiganiro cyacu bashimira cyane kuba mukurikiye inganzo n'amateka. Nk'uko rero twabibasezeranyije, buri wa gatanu kuva saa moya kugeza saa mbiri tuzajya tuba tubafitiye abatumirwa batandukanye tuganira kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Tuganire kuri ayo mateka kugira ngo buri wese amenye ko jenoside yakorewe Abatutsi yagenze, uko yateguwe ndetse n'uko yakozwe. Yewe tuzajya tuganira no ku bikomere yasigiye abayirokotse, ariko byose twiyubaka dufite imbaraga ndetse tuganira dukomeye kandi dukomezanya muri iki kiganiro inganzo n'amateka. Uyu munsi rero tubafitiye abatumirwa batandukanye. Dufite Uwizeye Sara ndetse abenshi bamuzi nka Kayezu Christine, araza kutubwira impamvu y'ayo mazina yose. Ntimucike dukurikire ikiganiro. Sara, ndakuramukije cyane kandi nishimiye kwakira muri BTN TV mu kiganiro inganzo n'amateka. Murakoze. Sara rero uri umwe mu barokotse jenoside yakorewe Abatutsi ndetse ufite amateka yihariye. Ndavuga ko yihariye kubera amateka yawe bwite nzi numvise, ndetse bigatuma nifuza ko twaganira kuri uyu munsi. Sara, ndagira ngo utangire wibwira abakurikiye ikiganiro inganzo n'amateka. Murakoze. Nitwa Akayezu Christine, niryo benshi banziho, twakoranye n'abandi batandukanye no ku ndangamuntu yanjye niyo yanditseho, ariko ubundi izina ababyeyi banyise ni Akayezu Christine. Urakoze cyane. Uraza no kutuganirira aho izina Uwizeye Sara ryaturutse. Ndagira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Sara, ndifuza ko uduha ubuhamya bwawe, amateka yawe muri jenoside yakorewe Abatutsi. Kuva jenoside yakorewe Abatutsi itangira, ndabizi ko wari ukiri umwana cyane, tuganira mbere ko wari ufite imyaka 2. Ndagira ngo udutangirire ubuhamya bwawe, ibyo wagiye wumva icyo gihe wari ukiri mutoya muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ubuhamya wumvise bwawe, wabwiwe n'abantu abo mwari kumwe, byari bimeze gute? Murakoze. Ubuhamya bwanjye uko jenoside itangira, nari mfite papa na mama n'abavukanyi bagera kuri 5. Jenoside igitangira, hashize nk'icyumweru papa baramwishe. Noneho bamajije kumwica, mama araduhungana, abona bitashoboka ko akomeza kuduhungana twese turi abana 5. Agenda afata umwe amuha bamwe mu nshuti n'abo basenganaga, agenda avuga ati munsigaranire uyu mwana gutyo. Noneho we asigarana 2, uwankurikiraga n'uwo njyewe nakurikiraga. Njyewe ansigira umumama basenganaga, baririmbanaga. Ubwo nyuma ahungana n'abo 2. Noneho umusaza wanjye umwe na mukuru wanjye bo bari hafi, bo barabonanaga, ariko njyewe naje gutandukana nabo. Mu gutandukana nabo, urumva njyewe nari muto. Nyuma inkotanyi zimajije gufata igihugu, nibwo bagendaga bafata abana babuze ababo, bafata ababyeyi, abamama nyine bagenda babafata. Noneho hari umumama wanshakaga wundi twari duturanye no mu rugo. Noneho uwo mama wamfashe arabyanga, basa nkaho bandwanira. Aravuga ati njyewe uyu mama we yaramunsigiye, njye sinamugoha. Noneho abonye bimeze gutyo, ampereza inkotanyi. Ni muri ubwo buryo inkotanyi zinjyana mu kigo cyabaga muri Nyamabuye, ubu ngubu ni muri Muhanga. Inkotanyi zinjyana rero muri iyo orphelinat. Nyuma muri 1995 mu kwa 8 gutyo, nibwo haje umukecuru aramfata aranjyana kundera nk'umwana we muri 1995. Urumva yarandeze nk'umwana we, andirira n'amashuri. Ndiga bigeraho, ubwo nyine urumva nacaga mu buzima bugiye bugoyemo.
noneho ngeze mu wa gatandatu pirimeri ngiye kujya mu wa mbere segonderi, abana baho bakajya bambwira ngo wowe nturi uwacu twaragutoye, bikantusha ku mutima. Nza kwegera wa mama ndamwegera ndamubaza se ko birirwa bambwira ngo barantoraguye, noneho yari afite n'umuhungu nakundaga cyane, nakundaga kumwita papa. Iyo yazaga nko kumusura navugaga ati papa yaje, umuhungu w'uwo mukecuru. Noneho aza kunyicaza ambwira ko ntari uwaho, yankuye mu kigo cy'imfubyi, anyereka n'igipapuro cyerekana yuko yankuye muri orphelina. Ubwo nyine ndiyakira, numva ko nyine ndi imfubyi. Ndamubaza se ntabwo waba uzi iwacu hari he, cyangwa ube wari uziranye nko mu rugo ube wambwira amazina? Aravuga ntabwo amazina nayamenya, kuko hari igihe ngo orphelina zabagaho zikuzura ku buryo batari bubone ubushobozi bwo kurera abana bose. Rero nawe yagiye muri ubwo buryo, nyine ngo batangaga nk'amatangazo bakavuga ati umuntu ukeneye umwana azaza amufate. Ni muri ubwo buryo nanjye yamfasha. Urakoze. Ubwo niba ntibeshye niba ufite imyaka 2, ubwo wavutse muri 1992. Yego. Hanyuma rero jenoside yakorewe abatutsi yatangiye, mama wawe yagiye afata abana, papa amaze gupfa akagenda baha abo babanaga, abo basenganaga, abaturanyi, nawe aza kugeza kuri uwo mubyeyi arakurera, aza no kuza guha Inkotanyi zikujyana muri orphelina niba numvise neza. Ndagira ngo rero mbwire abadukurikiye ko aya ni amateka asharira, ndabifuriza gukomera aho muri, mukomeze umutima, ni amateka yacu kandi tugomba kuvuga. Sara rero byose atubwira nawe n'ibyo wagiye wumva, ko ntabwo wari ufite imyaka yo kuba wagira na kimwe kumenya. Ubwo rero uwo muhungu kuri uwo mukecuru witaga papa yabaga yagusuye akuganirije ku mateka yawe. Abikuganiriza akubwira ko bagukuye muri orphelina, waramaze kuba mukuru, wari ugeze mu wa kangahe? Mu wa gatandatu pirimeri. Wumvise umeze gute umenye ko umuryango urimo atari bo babyeyi bawe? Kubyakira byarangoye, narababaye, noneho njyewe nsigarana ikibazo nkavuga se barapfuye bariho, mbega nkavuga se nimba bariho kuki batanshaka? Nsigarana urwo rujijo, kuki badatanga, kubera hari igihe higeze kugerwaho ku maradiyo bakajya abantu bavuga ati abantu bavuye muri Kongo barimo bararangisha ngo mujye ahantu aha n'aha murebe ko mwabonamo ababo. Noneho nkibaza kuki njyewe batanshakisha cyangwa ngo bambaririze bamenye nimba koko ndiwe. Nkavuga ati se kuki ajya kugenda atankize nk'agafoto kabo nko mu mufuka cyangwa ngo agahe uwo mumama? Nabyo nyine mbyibazaho bikambabaza cyane. Urakoze kandi komera, ndetse n'abadukurikiye mukomeze gukomera. None se ku makuru wagiye wumva n'ubwo utari ubizi, nyuma ariko waje kubimenya, waje kumenya ko ubundi wavukaga hehe? Naje kumenya ko navukaga ku Mugina. Uza no kumenya amazina y'ababyeyi bawe? Uza kumenya ko bitwaga? Papa yitwaga Rurangirwa Gerard, mama yitwaga Mukamana Marita. Ndagushimiye cyane kandi ndagushimira ko ndeba ukomeye cyane muri iki kiganiro. Ubwo rero umaze kumenya amakuru, utangiye kwibaza impamvu ababyeyi bawe niba bakiriho bataza kugushaka. Ubwo ndagira ngo mbwire abadukurikiye ko umubyeyi mama wa Sara yari yamusigiye, aho mama wa Sara yamusize, uwo mubyeyi jenoside yakorewe abatutsi isa n'irangiye, uwo mubyeyi yafashe Sara amushyikiriza Inkotanyi, ndetse azibwira yuko ari umwana umubyeyi yamusigiye, none akabona ibyiza kuko yajyana n'Inkotanyi. Inkotanyi rero ziramujyana muri orphelina i Nyamabuye, ubwo kera yitwaga muri Gitarama, ubu ni mu karere ka Muhanga. Sara rero niho ubuzima bwe bwakomereje, nyuma aza kuza kugira amahirwe yo kubona umuryango umufata, ubu niho yari ageze. Sara rero ubonye umuryango, ukubwiye n'amateka yawe, urayamenye, ugiye kurangiza pirimeri, ugiye muri segonderi. Segonderi byari bimeze bite? Wari watangiye kuba mukuru, utangiye no kumenya ubwenge no kumenya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi.
nsubiye inyuma gato majije kumenya ko bantoraguye, hari ukuntu nyine bankuye muri orufena, hari ukuntu ku ishuri babaza nk'amazina y'ababyeyi, ngewe iyo byagerwagaho nabanzaga guceceka nkavuga ati si ubu mvuge ngo iki, hakaba ubwo mvuze ngo yarapfuye, noneho bakambwira ngo tubwire abakurera uko bitwa. Yego. Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari ubwo buzima byoroshye. rero ubayemo wize segonderi urarangiza, ariko ukomeza gutekereza kuri cya gikomere cyawe. hari abantu bajya kwiganiriza wenda n'inshuti zawe, abana mwanganaga cyangwa abaturanyi? Oya, nta bantu twajyaga tuganira kuko ntabwo nakundaga kuba ahantu hari abantu benshi, ntabwo nigera guceceka. kandi n'amateka bambwiye no kuva cyangwa niko nari imeze, ngo bashoboraga kuba bansiga ahantu nkicaye bakajya nko kuvoma cyangwa mu mirimo yabo bagasanga ngo ntihicaye. hano ni se ahantu wari uri, aho bari bagufashe ngo ube mu muryango, ntabwo wajya kubabaza uti muri orufena mwahuyemo nta makuru bigeze babaha wenda y'aho n'abari baturutse? narabibabajije bambwira ko nta hantu byanditse ko n'izina rimwe ari bo barinyise. muri orufena bo bari baranyise ngo Christine Kijyambere, noneho bo bagiye no kumbatirisha bahindura Kijyambere bandikaho Akayezu Christine. Akayezu Christine. ni ukuvuga ngo izina ryawe wiswe n'ababyeyi bakubyaye, papa na mama ni Uwizeye Sara. noneho izina wiswe n'umuryango wagiyemo Akayezu Christine, bakanaguhimba Kijyambere. urakoze cyane. nishimiye ko ukomeye kandi abadukurikiye ndibaza ko mukomeye. aya mateka tugomba kuyumva, tugomba kuyamenya, tugomba kuyiga, by'umwihariko urubyiruko mujye mwumva ibikomere imitima ya benshi ifite kubera jenoside yakorewe Abatutsi. noneho rero amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi uzi ntabwo ko ari makeya kubera nyine imyaka wari ufite muri icyo gihe, ikindi ntabwo ko ari makeya kubera ko utigeze mbere umenya ayo makuru wenda hakiri kare. uba rero mukuru, ugeze igihe umumama wambwiye ko ufite abana babiri n'umugabo, ugeze igihe rero cyo kuba inkumi, ugeze igihe cyo kumva ko uzanashaka, ugeze igihe cyo kumva ko nawe nk'umuntu umaze kuba mukuru ugiye gukomeza ubuzima. wumva umeze gute wumva umaze kuba umukobwa w'inkumi? ese ntabwo wajya kugendana n'abantu ukumva wowe hari ibitagenda, ukumva hari ikintu ubura, ukumva hari ibituzuye, wumva umeze gute? numvaga mfite igikomere cyane ku mutima, ku buryo wasangaga nawe nicaye nabaga ndi kuririmba gusa indirimbo zo mu bitabo, cyangwa nkishyira nko kuri radiyo runaka nkiyumvira indirimbo kugira ngo bimpumurize. Yego. igihe rero kirageze, umaze kuba umukobwa w'inkumi, ugiye gushaka, utangiye gutekereza nawe kubaka ubuzima bwawe. wumvaga urugendo rw'ubuzima muri icyo gihe, aho umariye kuba inkumi, aho umariye gutekereza neza ku byakubayeho, aho umariye kumenya n'amakuru menshi y'uko urugo wari urimo atariho uvuka, wumvaga umeze gute? wumvaga ugiye gukomeza ubuzima gute? ese wumvaga igihe cyo kujya gushaka nikigera kuzasobanurira uzashakana amateka yawe, wumvaga wiyumva gute muri icyo gihe? byari bigoye ariko byari ngombwa ko nshaka, kuko nangaga kuba nakwishora mu biyobyabwenge cyangwa mbe najya ku muhanda mbi indaya. mpitamo rero gushaka, noneho aho nshakiye ndanabyara, mfite abana babiri. noneho kera najyaga mvuga ati Imana ninshoboza nzashaka abana bo kurera, nkumva najya muri orufena gufata abana, kuko hari n'igihe nagendaga mu nzira nkahagarara nkavuga ati uriya wasanga ari nka papa akaba atamenye, cyangwa nka mama. ariko aho majije kumenya yuko babishe, nahise mvuga ati Mana ni wowe byose, ni wowe mugenga wa byose, uzankomeze umutima. amakuru y'uko babishe uwo wayamenye igihe ki? wayabwiwe nande?
ubu ndavuga muri icyo gihe nyine ukiri aho ngaho za Muhanga wayamenye gute? Amakuru nayamenye nyuma. Urakoze rero nk'uko wakomeje kubitubwira watubwiye ko wabaye muri orphelinat, ndakomeza kwisubiramo kugira ngo abakora iki kiganiro bakomeze bumve aho twerekeza. Utubwira ko umuryango wakureze waba wo ku Muhima, uza gutekereza gushaka ndetse uranashaka ugira umuryango nawe ugukomokaho wawe. Muri icyo gihe cyose nta makuru wari ufite niba ababyeyi bawe bakiriho, nta makuru wari ufite niba barishwe, nta kintu na kimwe. Iyo wicaraga wumva uzatekereza gute, wumva uzabwira iki abana bawe? Nta kintu natekerezaga nzababwira, ahubwo njyewe majije kubyara ahubwo nibo banyibarije sasa. Namajije kubyara numva ndaruhutse mu mutima, numva bya bikomere bitangiye gushira, kuko ntagize amahirwe yo guhamagara mama cyangwa papa, ariko abana bampamagaraga mama nkumva ndishimye, kuko njye nari narabwiye Imana ati Mana uzampa abana mbyare, nintabyara uzampa abokorera. Nkavuga ati kandi ujye uza ubane nanjye, umbere papa, umbere mama, umbere byose, kuko uri se w'imfubyi ukaba n'umugabo w'abapfakazi. Nkavuga muri ubwo buryo. Noneho rero umwana mukuru mfite w'imfura afite imyaka 8, niwe rero wahoraga ampushinga akavuga ati kuki wowe utajya ujya kutwereka kwa mama wawe, kwa grand-mère wawe, utwereke kwa grandpa, nyine tujye kubasura ngo turebe inka. Nkababwira ati yaragiye gucukura peteroli ariko muzamubona nimuhumure. Nkababwira gutyo nyine. Ndagira ngo noneho tugende, uwo umaze kuba mama, umaze kugenda ukiri bikomeye, abana bakwita mama ukumva uranezerewe. Kugira ngo igitekerezo cyo gushaka umuryango wawe byaje gute? Igitekerezo cyo gushaka umuryango njyewe nta n'ibyo nari mfite, nari naramajije kwiyakira, kuko najyaga mvuga ati ngende ikimanuka. Iyo wambazaga kuko hari ukuntu umuntu yivuga ati ngende uwo kwa runaka, iwacu bavukaga aha n'aha, njyewe navugaga ko ndi ikimanuka, nisanze gutyo ku isi. Ariko nyuma hari abana bagiye batanga ubuhamya bw'ukuntu babonye imiryango. Hari n'umwana w'Inyamirambo wari umaze iminsi abonye umuryango. Noneho hari mama w'inshuti yanjye niwe wanganirije, arambwira nawe wazagerageje amahirwe ko hari igihe wabona umuryango. Nkanamubwira ati reka ibyo ntibibaho. Icya mbere uriya afite ifoto, anibuka izina bamwitaga, azi n'izina rya musaza we bakundaga guhamagara. None ndagenda mvuga iki ko nta kintu na kimwe nzi? Arambwira ati nyamara wagerageza amahirwe. Mbiganiriza umugabo nawe yahoraga ambwira ati tuzajye muri orphelinat turebe mu madokima ko baba baranditse nk'izina ry'ababyeyi bawe, cyangwa haba harimo nk'umuntu ukuzi tunasure muri ako gace. Namwe ati reka byihorere. Ariko majije kumubwira ko nshaka kujya itangazamakuru, yampaye courage. Icyo gihe yaranamperekeje, ntabwo nagiye njyenyine, yaramperekeje. Nuko ntanga ubuhamya nkurikije abanderaga muri orphelinat, ngenda ku gitangazamakuru ntanga nyine ubuhamya bw'ukuntu navuye muri orphelinat, mvuga uduce tumwe na tumwe abanderaga muri orphelinat twageze aho ndababona, turavugana. Bamwe barambwira ati uzavuge utu duce utu n'utu nitw'inkotanyi zazanaga abana tukabafata. Rero ndatuvuga, ubwo inkuru yanjye irasohoka. Ku munsi yasohokeyeho nahamagawe n'abantu benshi, mpamagarwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Bamwe turahura, abandi tukavugana kuri telefone. Mu bo twahuye rero nahuye n'umuhungu umwe n'umukobwa n'umutante wabo. Tugihura emosiyo zirabafata, baravuga ati Marita
bo nta nubwo baje bahamagara izina ryanjye, bo baje bahamagara izina rya mama. Uwo mutante nyine wasigaye mu bo kwa mama niwe wavuze ati uyu ni Marita. Noneho ndababaza se Marita ninde? Barambwira ngo ni mama wambyaraga. Mbo turinjira turaganira tubura ibyo kuvuga, mbo nkajya numva muri njyewe mfite urumeza, nkumva nazanye ibinya umubiri wose. Mbo ubwo bukeye bwaho twagiye gukoresha ikizami cya DNA, mbo dusanga rezilita 99.9%. mba mbonye abavandimwe banjye gutyo. Bivuze ngo inkuru yasohotse mu kinyamakuru abantu baguhamagara benshi cyane, kubw'amahirwe hazamo n'abantu mu muryango wawe baguhamagara. Yego. Ni inkuru umuntu wese yakumva akumva umukozi ku mutima. Sara arayitubwira akomeye, nawe aho uri udukurikiye ndakwifuriza gukomera. Sara rero ugize amahirwe ubonye umuryango. Uwo munsi wisanga nawe ubonye umuryango, wisanga nawe umenye inkomoko yawe, wiyumvaga gute? Duha ishusho yawe y'uwo munsi. Mbo icyo gihe turi Kacyiru dutegereje rezilita, nabwiraga mukuru wanjye ati se ubu usanze atari byo, akambwira ati nibakubwira ko atari byo ati ubifate ko imashini yabo yapfuye yagize ikibazo. Ariko nyine njyewe uruhande rumwe numvaga ari kuko nagendaga ibintu byinshi twari tubihuriyeho, ibimenyetso byinshi cyane twari duhuriyeho. Ibimenyetso bijyanye n'ukuntu umuntu ababona. Barebye ibirenge, uwo mutante aravuga ati icyo kirenge ni icya papa wanyu, intoki zisa nk'iza musaza wanjye. Noneho mukuru wanjye uko mvuga nawe niko avuga. Noneho nkagerageza njyewe nyine abo twari turi kumwe aho baravugaga ngo muravuga kimwe, nkaba ati reka ntabwo mbyumva, nkafata nkaba ntaguhamagara wowe, nkavuga ati umusuhuze ati bite runaka, nkamubwira ibyo amubwira. Noneho bakagira ngo ni njye turi kuvugana kandi ari we. Bigenda bimpa icyizere. Ariko uwo munsi turi Kacyiru dutegereje rezilita, twaricaye nyine nkumva mfite ubwoba, nyine nirinze kubyishyiramo cyane kugira ngo uruhande rumwe ninsanga atari bo byari kunkomeretsa cyane iyo mbishyiramo, ugasanga ngiye gukomereka cyane. Mbo noneho rezilita rero zisohotse, muganga kivuga ko turi abavukanye, twabaye nk'abagiye muri koma. Numva nyine ndatunguwe muri njye, nkumva nyine mfashwe n'amashanyarazi. Ubwo rero nyine uri kwa muganga, mubonye ibisubizo, ubonye ko wari umuvandimwe wawe, uwo munsi wiyumva gute? Kubyakira byaratugoye twese, tumera mbega nk'abafashwe n'amashanyarazi, kubyakira biratugora. Noneho ahubwo njyewe nyuma majije kumva ngarutse mu bumuntu, nibwo nagiranye urubanza n'Imana, nkajya mvuga Mana koko kuki wemeye ko nca muri ubu buzima bw'umubabaro, uzi ko mfite abavukanyi, kuki utabanzaniye mbere? Mburana n'Imana, ariko nyine buriya iyo igihe cy'Imana cyo gukora cyageze ikorera ku gihe cyayo. Ubwo nyine ni wo munsi Imana yari yarabipangiyeho, niyo mpamvu ntabitinzeho cyane. Saba rero ubonye umuryango, umenye aho ukomoka, ubuzima bwawe uko bwakomeje ugereranyije na mbere uko byari bimeze n'uko bwakomeje nyuma yo kubona abavandimwe bawe, ababyeyi bo barishwe muri Jenoside bombi, mama na papa, nyuma yo kubona abavandimwe bawe, ubuzima bwawe ubu wumva ufite icyanga, urumva bumeze gute ugereranyije n'uko wari umeze mbere utaramenya n'aho ukomoka? Ubuzima bwanjye buraryoshye cyane, niko nabivuga, kuko nahise numva ntuje muri njye, kuko uwo musaza wanjye na mukuru wanjye mbafata mu ishusho ya papa, mukuru wanjye nkamufata mu ishusho ya mama. Mbega aho papa atari umusaza wanjye arahambera, aho mama atari mukuru wanjye arahambera. Mbega byaranejeje, sinagira ikibazo bahari, turahura tukagira igihe tukaganira,
mbega mba numva ari byiza, ndetse n'abana bakundaga kubimbaza baratuje, babonye tonto babona tante, umuntu agenda abaganiriza buhoro buhoro barabyumva. Ni ubuzima bukomeye cyane, ariko ndagira ngo dusoza iki kiganiro tugiranye, ndagira ngo ugire ubutumwa uha inkotanyi yagutwaye aho hantu muri Orphelinat, ndumva yarakoze igikorwa cy'indashyikirwa cyane. Hanyuma kandi ugire n'ubutumwa uha abavandimwe bawe, umusaza wawe na mukuru wawe, ugire ubutumwa uha abo bantu, ndetse ugire n'ubutumwa uha ababyeyi bafite abana kugeza uyu munsi wenda batarabwira ayo makuru, uko ubuzima bwabo bwagenze, uko bahuye, kuko ntekereza ko mu badukurikiye ibi bikomere Sara afite, ndemeza ntashidikanya ko hari n'abandi benshi bameze nka Sara. Ni ubuhe butumwa rero waha abo bantu ubwiye, uwo musirikare wakujyanye muri Orphelinat? Ni ubuhe butumwa waha ababyeyi n'abana, ababyeyi bafite abana babaye muri iyo situation? None ubuhe butumwa waha rero umusaza wawe n'umukuru wawe dusoza ikiganiro? Mbere na mbere ndabanza gushima Imana, kuko niyo mugenga wa byose. Ndayishimiye kuko yankoreye, nabyita nk'ibitangaza, kuko muri Bibiliya hari ahantu nyine ngo Yesu yahinduye ibuye umugati, hari n'aho yahinduye amazi divayi. Mbega nanjye hari ikintu yampinduriye mu buzima bwanjye, Imana hari ikintu yampinduriye. Ikindi nanone ndashimira inkotanyi, nubwo twari abana ariko turabazirikana, kuko iyo inkotanyi zitahaba ni byinshi byari gukomeza kwangirika. Ndashimira inkotanyi zaturokoye, aho ziri hose zumve ko nzishimiye, kuko iyo batahaba ntabwo nari kuba ndiho ubu ngubu, aho nigejeje ubu ntabwo wumva narahageze. Nazo ndazishimiye. Ubutumwa rero naha umusaza wanjye na mukuru wanjye, bumve ko mbakunda, ni icyitegererezo kuri njyewe, kandi nabo aho bari bajye bakomeza baganirize bamwe mu rubyiruko, ko ndabizi bahura na benshi bameze nkanjye, bagerageze nabo babaganirize banabahumurize. Ikindi nabwira abana bameze nkanjye, si n'abana gusa, hari n'abakuze, yego, nabo nabakomeza, mbe guhangayika ngo bajyane ibitekerezo kure, kuko iyo ikintu nk'icyo kimeze gutyo ujya kure ukumva uriyanze. Ariko ikintu nababwira, bakomera hamwe no gusenga Imana. Ikindi wenda navuga, natanga nk'igitekerezo nk'abayobozi bo mu nzego z'ibanze. Hari abana benshi cyane batabasha kugera ku itangazamakuru. Numva muri ibi bihe byo kwibuka, kuko baba bazwi, babashyira hamwe bakabaganiriza, bakabahumuriza, byaba na ngombwa nabo bakaba babageragereza ukuntu bageza ku itangazamakuru, kuko itangazamakuru ry'ubu n'irya mbere ntabwo ari kimwe. Iry'ubu ririrukanka cyane, kuko irya mbere mu nsubiye inyuma gato baranshatse muri 1996 bakabaririza, ariko impamvu batambonye ryagendaga gake, kandi nanone banshakishaga muri rya zina rya mama na papa banyise, kandi njyewe umuryango wamfashe warampinduriye izina batarizi. Numva ari icyo kintu nababwira, kandi bakomere nabo birekure, ikiri ku mutima bakivuge, birekure, be guheranwa n'agahinda, bisanzure. Urakoze, ndagushimiye. Ariko dusoza, hari akantu gato ntari nakubajije. Nyuma yo kumenya rero aho uvuka, wasanzwe uvuka mu kahe karere, muhe murenge, urabimenye? Akarere ni aka Kamonyi, yego. Umurenge ni uwa Mugina. Yego. Reka rero mbashimire mwese abakurikiye BTN TV, dushimire n'umutumirwa wacu Sara uduhaye ubuhamya bwe
muri jenoside yakorewe abatutsi birumvikana. Ndizera ko hari benshi ubuhamya buza gutuma bongera kuzirikana ku mateka yacu ya jenoside yakorewe abatutsi.